Kanzo wasize muri none kandi ko bano bwa mbere na bekanzo mwero ni bwa mbere nginyi wone ya ejo ndi papa ba Dubai yanzanye makanzu meza cyane nimwe muri kanisa kaisa karo tuntu meza gutuza haba eh bazakunwa rada shase banjana bazakunwa pe eh bantu banjana ah ndivuga ko nyine uyu munsi cyane cyane ko tugomba gushyira ukundi rwacu kumugaragara ya Tu risques de mazimia que tu as mis à cette conda. Non, mon ouïe. Allez, je n'avais. Qu'est-ce que tu veux dire? Je ne peux pas te dire que je suis né. Je suis chaga. Oh, yego nyine kugorana yagomba kubaho sibyo ariko kuno nyiryagagoro byatari nyibaze kujya ufata kwezi kose none rebe ese nta kwiryaho yese ngo iza kunyanga ubona atari kubuhombye ninde munundi ari kuzaje kwita gukishye aha ndabizi wize uramufite nawe mfite ariko uzi kwishuka no watumaga umutima wanjye wagara ariko nabo bakobwa bose nabona muri kumwe ase ireneti de gusaba ngongo yangu no kuri ngo shiringo tuba turi kwiga nange nkatakare ngiye gusali nagaruka nkasa none mundo ngo nambe kubwira utaje byizera nuko irana rimwe nigeze gucinya Dream,
impamvu yo kwibeshya cyane cyane se ko turangije no kwiga turi mu bihe nimbere ko ugomba kwihutisha gahunda zose nakuze ngo ni umukobwa witeriye oya ngiye nyanditse kuvuga turangije université Chris Adyange nta kindi nyine ngomba gutekereza kitari ugushinga urugo kuko niko mbitekereza nubwo numva bitaragera igihe ariko nyine tugomba kubihereza igihe ntabwo ari ibintu tukahita twirukira bibi nanjye ibyo ndabitekereza cyane cyane urabizi ko kubana nawe arizo nzozi zanjye none se ubundi wowe urumva tukabana nka ryari mbwira nyine uko byumva bibi ngiye mba numva twanabana n'ubungubu yesho of course yes are you ready yo kuba washaka umugore reka icya mbere ni urukundo kandi urabizi ko nkukunda ubwo tukirangiza université none turi gukora ibiraka ntabwo turabona akazi gahoraho ko kwezi so gukora ubukwe tubona ko tutarahagarara mu buryo bwa finance mu buryo ubona busa nk'aho bufatika njye kuri njye ndumva atari byiza kuko ntabwo nakishimira kumva urashobora kongera igihe nanone nakumvise no ntabwo ari ukongera igihe bibi ugomba kubyumva kuko ntago tuzajya kuburara ngo tujye guhamagara mu rugo ariko umunsi twagize akazi kaduhemba ku kwezi ese ubundi nako kazi ntitwagashaka turi kumwe ya birashoboka ariko tugomba kugira tageti nimba dushaka gutera imbere sibyo oke urabizi ko n'ubundi nta kintu kimwe wambwira ngo nyange urabizi ko ngukunda ndagukunda cyane ndakubaha uw'agaciro uri byose byanjye nta wundi nifuza mu buzima bwanjye utari wowe uransezeranya nta nubwo nibona ndi mu bundi buzima butarimo wowe uransezeranya yes I promise you ikintu kiriho ni uko twafata igihe tugashaka akazi tugakora amafaranga tugasevinga nyine nta kintu kitwirukansa cyane Assalamu alaikum. Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Vipi hali? Alhamdulillah. Chakula tayari mume wangu. Karibu. Asante sana. Nakuja. Tinze kuyimugeza kuri ndi namaje kuzubuhereza kare barimo baraza njyewe hari yamfite umwana wa mama makeup ni cyambere nyine abagomba kwikora urajamo bona abayaka nabo ari nkanjye angaho bugenda ese ubona ona sister amfata gute sister ngire rero kuri mureba nyine na naho kwishyura karaho nyine nagasasi hagira umuntu yanga ntagi abantu bose bakunda nyine cyambere nuko ubunkunda utanesha umutwe yabihagije ngutesha umutwe ibyo ni ibintu bigomba kuba mu buzima bwa buri munsi iyo umutse ushize utabona niba muzi kuri fone urabizi ukuntu bigenda nanjye mesaje muzahanagize reba mbwira ibi
Ibi byo kwiga guhumura cyane. Ndumva nta kintu ushaka kunywa. Nimeze nk'aho urabara. Kanjya mbona ukunda ibintu bikonje se. Shahi uzi ko hari barafu neza neza? Uyihoreye. Uriyoreye ribuze kugira neza. Nzi ko ukunda koka. Shahi nagutekeye ibiryo biryoshye. Kabisa. Ibintu bikonje cyane byotsa kurusha ibishyushye. Narabibonye nanjye ndumirwa. Uzi ngo ashaka ko tudasangira reka waruriye ibyo ngibyo. Bon appétit, chérie. Merci. C'est vraiment délicieux, hein? Ndateka ku buryo karitse yose itihumurirwa n'ibyo natetse. Uwo mudamu duturanye ujye umbwira ngo azaze ngo amwigishe guteka ipirawu. Ntajya ubigisha se? Yaramubwiye akabimbwira afite isoni zikize akaba ari muri iriya myaka nyine atazi guteka. Abantu benshi batazi guteka. Umva disisite bari kugenda yambwira ngo yari ahageze. Ari hafi. Ok, araje. Bibi nyine inshuti zacu muri kwibaza niba murakumenya ko nyine dukunda twabibahisha ino myaka yose. Biraza kubarenga. Birabatungura. Noneho hariho yimana ituma nanjye nkabikuru. Birabatungura bibarenga. Nurukase kunazi ko ntacyo njya muhisha. Namara kumva ko bitegura imanza. Ngiye urubanza rwa mbere nararukiranye na sister wanjye. Lucas uramubwira iki? Oya, araza kubyumva ko arabizi ko ngira utuntu kutubanga rimwe na rimwe. Ariko nanjye baranyica. Kuko manuwe. Ako nta nibyo bimeze ko bimeze ko byakira neza. Nanjye mfite ubuntu benshi nabihishe. Sisita ndabona ari kumpamagara. Ni kwandikira? Ana? Mama Shami. Kora hano. Ko ntigeze mbona yagiye he? Shami mu yagiye ko ntigeze mbona. Ako wowe. Abana umwana ugeze muri diversity. Aba afite uburenganzira bwo kugenda aho ashaka, amaze gukura, akaganira n'abo ashaka, akavugana n'uwo ari wese kimwe n'uko ashobora no kwishakira future y'ejo hazaza. Yarakuze. Yesi, ndabyumva ariko aguma no communicatinga. Wenda ko ngako niko umuntu yakagombye kumwibutsa. Mereka nta mwana ukura ngo acuke ku babyeyi. Ababyeyi duhangayikira abana iyo yaba yarashatse turamuhangayikira. Sinzi n'ibyo bintu biha agaciro. Biha agaciro. Ariko nanone si muzirika kuko kumuzirika kuzirika umwana wiga muri universite. Abizi ko iyo umuntu aziritswe umwana uziritswe iyo acitse. Yazajya dusigira umusego mu gitanda tukagira ngo ni umwana uryamye urimo kandi wenda yarenze igipangu. Iyo myaka yarayirenze. Uyu mwana amaze gukura ntabwo agisamara. Kareka. Gusa yasamara gute yaba yarakuyeho imico mibi kandi twaramureze neza. Ni ka petite karasa neza.
Kwa haji hagera umusore uvuye kwa haji kwa shehe cyangwa kwa imam
icyo nuko cyanzuwe ibindi bizaho inyuma sitaki kusikiriza na sitaki kusikia icyo koze byabibabaje byo he reba tuzaniye undi wundi uta he atari umusilamu yabaragaho mama ibyo se ufite ufite we kubikurikirana ngiye nkaza nkumfaminganya twabyitwaramo dutubwo ibyo se nshaka kubyumva. What's going on? Guys. Como chachete se? I am suspecting Kandere kwa buri. Eh. Score my pastor is? Chintere koma. There is something between the problems. Guchi. There is something between the two problems. Okay. What do you give it? I'm going to go to the house. I'm going to go to the house. I'm going to go to the house. Ko narigeze bibabwira cyangwa se ariko bya binakwiriye uruhande rumwe sabo bwo koza aho dutumirese kandi mbuga ne aragaribyo wategereje sho kubamenyesha ko yabaye sekurite muba setan kumureba cyane iryo jambo ko nda aho rivera ari kigaragara gwe wabanje kubimubwira ku ruhande mbere yuko bitubwiye ukarabize arasa n'umuntu ubize reka mabwire nshaka kubamenyesha ko ko shani wazabari wanje rada so wari tu kwanza ukatubwira ibyo ukabizana nyuma arata mu kugabwiza ngiye ukwegereye na gucaka ngawo ariko mwatega mutwe ngo bazasabwa ntego ratanze ko serie disere na gari jara nashaka kubimenyesha ko Sharon abe mu byukuri ndagushimira uburyo twabanye mu myaka 25 tumaranye nawe niwe muntu nari ntegereje mu buzima bwanjye cyukweli urinifanya niwe mureve wa mapenzi kandi nzagukunda iteka ryose urabizi ko nanjye gukunda Sheri nawe wambereye umutwaro ushimishije nta na rimwe nigeze nishimira kubaho neza kuva twabana wanyongereye ibyishimo nari mfite kuva mu bwana bwanjye nanjye ababyeyi bari barampaye wahise noneho byose nabuza uruzuza ndagushimira ko mpaye n'abana beza Sheri ngufitiye surprise yihe ni surprise ko shere no kajya unyicisha amatsiko wait a bit shere wambwiye Everybody.
Ninjye washatse neza n'abandi barabeye. Umugabo mukabana imyaka 30 mukarenza. Akinkunda bigeza. Amerangiwe. None usubira abagiye no kunzanira ikira. Ko ni ngo zirirwa zishonda na hano hirya. Ariko ngiye abafashe akabebebe. Cheri nagati. Forani ki? Nagati. Ewe ndi gusheka n'ibyiri gusheka. Ewe ndi gusekeza n'ibyiri gutekereza. Ashaka kumenyesha ko turi mu rukundo. Gwiti. Ndi Franka wana. Dubiga, cheers. Tubinywere rata. Alfa nari kubyumva. Niwe murabyemeye. Turabinywere. Alfa birababaje ariko it's okay. Birababaje gute. None se reka mbabwire ibi bintu mwe cyamuri kudu. Nge ndumva bari kumbeshya ntabwo ndi kubyumva. Waburetse. Nyembi babiri murakunda. Muraberanye rata. Mwabishyize ku ruhande. Muraberanye. Eh? Ntabwo bitukundanye vuba. Eh? Tukundanye. Buretse. Ndukuvuga ngo igihe cyose twamenye ni mwarakundana. Yes. Mutubeshya ngo muri inshuti. Cyane inshuti ni Yesu gusa. Babaga ni umwana. Oya ariko byari bikwiriye ko murabizi ko hari ku ishuri habaga amagambo menshi cyane n'amakupure menshi yagiye aba ku ishuri. Urya natwe inshuti zanyu. Tutabimenya we. Oya kiriya gihe byari bigoye kugira umuntu yakizera. Byari bigoye kugira umuntu yakizera. Ukuntu nirwaga mbimusereza kandi tirike akabihakana. None. Ako shamini mama ndakwandikiye kandi yasinda. Je na jera mena mutima wose. Ambe no muri jimu shaka. Ntendeka kubera wowe. Ndego yangana ubu bare mu mujya bare mu kujyana. Ambara tutabishimiye. Konguzi kabisa. Turabishimiye cyane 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 cyane. Zo ko mbona. Kuba bayo wese. Oya, mushiri hamwe reka dukomura shetinga abandi bana. Umwana waryo wariye shokora. Wakishe nanone ngo andi mahirwe abiri. Ni igikira. Ni igiki ni igiki. Nzi ko ari ibyo ngibyo nkunda. Shokora. Parfait. Ikindi rero. Birananiye ni ukuri sheri wimara kuvugira. Urimo gutuma ngira amatsiko menshi ariko. Ibi sasa nakupa chance moja. Ni igikira. Ni ururabyo. Shiri ngibi sweetheart hili ni kombe la mahaba ni gikombe cy'urukundo ndakumva cyane uyu n'Imana yangeneye ari wowe uyu ni ngewe yego nambaye zahabu cyane uku ni ukwezi bivuge ngo mugore mwiza umurikira umutima wanjye naniha kumurika mu wawe umbera urumuri mu mwijima kandi byiza ntekereza ko bizabiteka ryose nzagukunda cyane nzagukunda abanzi baziyahure Shari, ninakupenda sana. Mimi nakupenda sana. Nakupenda pia mume wangu. Asante sana. Ngushimira byinshi. Shari, tekana ni keza n'ukuri. Kuko urabizi kumara imyaka 5 mu relationship. Ampuse twiga ku ishuri. Nistabonye yarafite. Ya, urumva byose by'umutima ukomeye. Kumwizera kwenza ko ntaramwizeye ibyakoraga nari kubibonamo ibindi ariko namuhaye icyizere mu rukundo nawe ararumpa kuko yataza kurumpa nari kuba naragiye icyatumye ngira uko kwihangana uko yanyetse kwa nkunze ko hari igihe umuntu akora ibintu bikubangamiye atarwa kwanze ariko urukundo akweretse rugatuma nyine ushikama bitewe n'uburyo akwiyereka so nibyo yankoreye
ibintu byabaye byinshi ariko kubihisha mbanje gusaba imbabazi inshuti zanjye ndayemera ariko urumva ubundi banga iyo ryagi ubundi banga ntabwo bikiri ibanga iyo ibanga urumva kuri twebwe twe twarabigize ibanga kugira ngo tugire sekirite y'urukundo rwacu urumva ibanga ari iryacu twembi hakazamo umuntu wa gatatu ntabwo waba bikiri ibanga kuko ntago mimi mwakicarana muri inshuti ngo areke kubikubwira cyangwa Lucas areke kubibwira Alpha Abe this is for you I love you so much thank you you are welcome ndakumva mugore mwiza njya nibaza uburyo nkunda uburyo unyitaho bikandinga ibaze kuva twabana narakubonaho ikintu gishobora kuba cyamutaza uzi ukuntu wanyweye mu muryango wanderaga kandi nari n'imfubyi mpoza amarira yose na nisa ukamufashe gutya ndagukunda ku buryo utabyumva nayo ndagukunda sweet heart uzi ko hari igihe ujya umfata nk'umubebe neza neza nkumva pe izo ni inshingano zanjye kandi n'ikimana inshakaho kuri wowe harahirwa njyewe washatse rwose naratomboye shari kandi nanjye ndagushimira uburyo wantetesheje ukamfata nk'umwana w'ikinege ndetse kugeza n'uyu munsi nyine guys impamvu twahisemo nyine kubibamenyesha nuko n'ubundi urukundo rwacu murabizi ntago cyangwa uko dusanzwe tumeze mu gufata imyanzuro ntabwo ari ibintu biba biri aho ngaho urukundo rwacu rufite intego njye n'umugore wawe ajya kumwita umugore wawe sere ako rero niwe bigana nibabona save the date ntizabatungura oya already mwaduteguje kandi turi nk'umuryango tuzaba supporting uko dushobora hari urukundo rwacu mu bwanyu kuva tugiye gutangira kwitoza kubyina ifite ubuhanga bwinshi ubusobanuro bwayo wabumbwiye na n'ubu ntabwo buzasibangana mu mutwe wanjye pe amina ntibuzasibangane mu by'ukuri shere rero pe wanyishije kureba filime filime ni nziza muri filime rero narebye muri filime zo muri Ganza Films narakubwiye ko muri Ganza Films ariko bazi gukora ibintu byiza byigisha bizima byigisha ibintu kuri nanjye nabuze ngo byanze bikunze hari ngo makuramo isomo icyo bita somo la mapenzi somo la mahaba bigisha ibintu by'urukundo bigisha uko umugabo yakagombye gufata umugore bigisha uko umugore yakagombye gufata umugabo ariko nanjye ngo utsinze igitego cyo mutwe ahubwo nshatse navuga ngo vive Ganza Films ni ukuri kubera ko inzamura amarangamutima nahariho nakuye iki gitekerezo ndabona ngo ariko noneho ngewe ngomba kuba creative nibwo nafashe akantu nakizeho igihe kirekire kugira ngo urabona uyu mudamu urabona uku kwezi urabona uburyo ukoze neza ni nka kwa kundi uribuka anashakaga gukora kandi ndi siripurize ndagira ngo nsabe abantu babiri muri mwebwe bahagarare abakorerabushake ndebe abantu nzi
nzi projeri arufa ndakozi ubu ngubo abari imbere cyane gatamuka arufa attention abayikande wabuke standard kabiye ubu ndimwe ubundi ko bagiye n'ibyo ni ibiki byo tubyitije atangiye kumuka ariko se aha bagiye kuturagashere nitwo dukurikira mureke irebe awana ngiro no urangizwa n'iki Ah! Yani bizi kandi. Ah ndagira ngo umfatire ku mutwe wa kano akanoga kagozi nawe ufate hino. Okay. Ako zigisono cy'ukozi ni nyenyeri. Urabizi. Ubu ni kuvuga ngo ndukweze kukumurikira. Urukweze kumurikira mu mwijima niyo nagenda nkumirije. Mba nzi neza ko hari umuntu umurikiye. Hari umutima umurikira uwanjye. Wow. Nanjye nuwanjye kuri wowe. Ako sekuno bwo binshimishije cyane nari nzi uko buryo wita ku mipira gusa kumbi naganza film urayireba giye kuzajya ndufata rero uko dusohotse buri gihe ganza film isohoye film mitangira gute nushyira kuri telefone ukwereka sibyo gusa buri muri ganza banyura mu ngeri zose banyura mu rubyiruko ndetse n'abana batoya eko ndetse n'abakuru nabonye n'abana batoya bigishwa cyane yeah muri make rero filime za ganza zaje zikenewe no kuri pe urareba se nange zitanye akanyamuneza kubwiye gift wow se nange z'abantu bimurira kweri uwo muri zabumana I'm here on the remaining project come on baby kene kene nshaka kugira fata hano fata imakasi kato kano kano gakegeje mureke tumafuta cyane aho mugakata muri babiri sinabashyira akaboko oya ricyo nshaka kumwereka yo mumbura kazana wa akate na kibazo wa Wow. Mhm. Oh my god. Ndoze byagucanze nabo gusobanukira. Ariko reka ngusobanure niyo mpamvu bisemo kukikatira. Ubonye uburyo gukata kano kantu byoroshye. Birakoroheye cyane. Nawe mwese mwabibonye. Hanyuma njye ndashaka gusaba umukunzi wanjye. Ambabarire ku ruhande rwe. Ntazagira umuntu uzinjira mu rukundo rwacu ngo yinjire ameze nk'iriya makasi hanyuma rukate kuriya byoroshye hanyuma dutandukanye ariko sheri hari ikibazo njya nkwibariza kandi utaransubiza ni isaha ndagusubiza nkabona wenda wibereye mu tundi tuntu ariko bibaye ngombwa ko nongera kujya gusubira amakuru uno munsi ongera Buriya ni gute utigeze ushaka abandi bagore kandi uzi ko idini ryacu riryemera ufite umutungo uhagije ufite ibyangombwa byose byazana n'abandi bagore ariko akaba ari ngiye tugiye gusazana sweetheart abe kiukweli mapenzi unayonipa furaha unazonipa. Amen. Cares unazonipa. Amen. Zinazidi mbali za wanawake 1000. Nkuri. Ibi byose cares usumpa urukundo mpa ibyishimo mpa birenze iby'abagore 1000. Ah, bivuge ngo wewe unatosha kwa moyo wangu. Asante sana. Asante sana. Mwa. Ndagukunda mutware wanjye. Ngiye ntawe ngukunda ahubwo ndagukunda cyane. Mureke tubinwe. Make a toast. Ah. Aya bas. Ya kamatse. Yewe ndanatumije kandi. Reba ngo ngubu ukuntu rwose turabemera mana twese.
ubu ngubu shamimo wacu rwose atuzaniye umukwe utari mu idini twabigenza gute twabyitwaramo dute shayi be umwana wacu twaramureze twamuzamuye neza kuba mu buto bwe nawe arabizi ibyo kosa ntabwo yarikora gusa reka dutegereze ikijo haduhishiye biramutse se bibaye ntabwo byashoboka shamimu ntabwo yabidukora I know njye ntacyo ndengejeho nda ni kumba duwa nyingi ntacyo turamubaza naza insha Allah abana kwatinze gutabya yinze bite nge sinze byo bakibereyemo pe akwenda buri yabaraza nse ahubwo shamari kumwe no muri umunawe eh bajyanye ego ku kirwanwa cyabo bagikira ariko nta nimpungenge zo kubagirira kuko barakuze natwe baduhaye akanya ko kwiganira barakaduhaye ariko abana bacu dushatse twanabarekerega twabareka nabo gusa impungenge z'umugeni ntabwo zijya zibura n'ikintu cyumvikana kuba ribera ni ngombwa ariko nanone yadukabye nanone abana ushobora kubaho bikaba nka byayandi ngo bamuhaye ubutamwa akiyongereraho na ngenda oya baravuga ngo muhaye jari yiyongereraho ubutumwa na ngenda ibyo zari komine za kerezo ibyo nibyo tugomba kubarinda ariko bo barakuze nta n'amakosa bakora ntekereza ko batana dusibyeho uri twabahaye burafi nta wamenya uri iby'abana b'iki gihe umwana ahinduka n'iki sinzi ko akunda ikirere kiba kimeze gusa kubera gusenga kwacu nabyo bigira icyo bizabafasha urese kwizera ubundi harumenye gukorerwa iyo ngiyo baby yes nishimye cyane byari bikimwe uyu munsi nanjye nishimye thank you so much no wait what happened first of all thank you for everything wakoze kunyega inshuti zawe n'iby'agaciro kuri njyewe nari nakuretse izanjye na my little sister ndamukunda cyane ni umwana mwiza yeah so I'm really happy even me ubwo ikintu gisigaye rero ni ukubyereka ababyeyi ariko rero mfite agatekerezo why not tutasohoka ukajya kubasuhuza barimo ya haracyari ke ntabwo burira tujye tubasuhuza ok nta kibazo niba hari nawe twabageraho really eh abibi n'ubundi urabizi ko uyu munsi nagusezeranyije bose ko ari uwawe tibi thank you rero fungura ababyeyi ababyeyi icyo tugomba gukora ni ugusenga ibindi byose tukabiherera ni ukubiha uwiteka yego niba ushobora byose hariho ikintu njya mbona ababyeyi tujye twikomburika nta mpamvu yo kugira ngo abana bacu bizirikwe ariko nanone nta mpamvu yo kubareka ngo bidagadure uko bashatse barenze Come on, come on.
Karibu. Karibu. Sadia? Hmm. Amoku. Yes. Sinzo ma fille. Yeah. Hmm. Salam alaikum. Mm-hmm. Je n'ai pas combien de pieds. Hmm. Ah oui. Yes. Hmm. Non, c'est il a ouvert. Alors, c'est que deux fois, c'est là, mais sinon, la première, ne vous pire. Pour ça, on vous dit à dire. Hmm. La dîner. Chakunya nyiri award. Yeah. Cyane umuntu aje yiwagiye rwahantu. Wateyeza se kwari. Okay. Cheri hari umushitsi. Hari umushitsi? Ni bibi. Umushitsi. Umushitsi atwaye cyaho aho bagomba agomba no. Tukubona ari umugore mwiza. Lewe mata. Of course yes. Ubona umushitsi. Ibigiye mu rugo rw'umuntu ugira icyo higira bitabuje ko nuko wagira n'ibyo uhanenga birashoboka ibyo wahigiye rero urumva umusore ibigize ahantu ubundi ikintu cya mbere ukora uriga ukagira ibi negative wabonye ko rero biri negative ukabirejecting ibiri positive ukajyana nabyo reka rero mpite mbasobanura nk'uko mwabyifuje mwese murabona uyu mugore uteye neza busabo ufite izosi nk'irya twiga ubapara rugukabya ubutwiga umubonye kuri rebera izosi ko abagore urubona kuri isi ni bakeye oya uyu mugore rero iyi awadi ni awadi yagenewe mama Shamimu na Shakira akaba umugore baragutumukire mubiya dunia mwese mana ko ari ukwezi siyo mwese muzi akamara ku kwezi yego kwezi kumarika kuramurika ukwezi kuramurika right yes voila ubu rero muvuga ngo ukwezi no kumurikira umutima wanjye ngo mama wanyu namujyanye nk'ukwezi kumurikira kumurikira mu mwijima cyangwa nkumirije uburyo niyo nampumirije we ahari biramurika ku buryo nshobora kureba nkava nkanga nkagera hehe ku muhanda mfunze amaso akariro awadi yamugenewe kubera ko mu myaka 30 niyi tumaranye yankoreye byiza cyane yarantetesheje nk'umwana w'ikinege yatumye nitwa Papa Shamimu na Shakira ariko ibyo byose hamwe n'Imana hamwe no gusenga ikozwe harimo zahabu harimo amabuye y'agaciro atatu iyi awadi irahenze cyane ariko usubwa ko aricyo gihenze ahubwo igihenze ni uwayikorewe iki ni ikimenyetso kizahoraho ku buryo n'ubuvivure bwanjye buzaza bukayisanga kandi nifuza ko namwe umunsi mwashatse nawe mushyitsi muzajya muri iki kintu bikaba biri urugero nawe mwapya murumva se hari ikindi très romantique very romantique merci como tu ya ya bacheri ya rugajya akabana ngaho rero amatsiko arashize sina gushaka cyumushitsi mba ni byo naringiyemo kibazo bafite ariko amatsiko yanyu ntagajya arangira murabe ko mwari mwatatse papa wanyu inese undi ubitekereje gute papa bitekereza se asera gushaka kugenda ku bibirenge
Burya ababyeyi icyo abana bone ku babyeyi nicyo bakurikiza nibyo utabaza kamatsiko umushyitsi wacu se shamimu presentation iko yitwa Sharon yitwa Sharon Murigana? Twariganye turarangizanya. Imyaka yose namaze ibitare twari turi kumwe ku ishuri. Ni umuturanyi wa hano se cyangwa? Bariganye gusa. Ndabyumva ko biganye. Hanyuma rero Sharon ni inshuti yanjye. Ya hafi urabona imaze kugera mu myaka navuga ko nakifuza kurushinga Sharon tumaze imyaka myinshi dukundana igera muri itanu rero twifuje kubibasangiza n'ababyeyi umugisha wanyu tuba tuwukeneye niba mbyumvishije neza ngo yasimara igihe nuwo bifuza kuzarushinga wabitekereje neza wabanje kumuganiriza imyaka itanu ukundana n'umuntu ntabwo imyaka mike papa aya ibyo ndabyumva ndakubajije ngo wabanje kumuganiriza abo turi bo gute imyizerere yacu imyizerere yacu rero njye kuri njye nta kintu ugomba kubibanganya mu rukundo rwanjye ceceka ntacyo uvuze ndakubaza uvuze ngo iki shaminasoni numva nta kintu ugomba guhubanganya mu rukundo rwanjye kuko urukundo n'imyizerere y'amadini n'ahantu bihurira musore wigeze kuganiriza papa we mama we umuryango we imyizerere y'umuryango we iyo ari kuganiriza yambwiye ko uri abayisilamu hanyuma uri umuyisilamu yaba ari we gute kandi twamusubije se akananirwa kutwikiriza ndashaka wanyisubiza ibivuye mu kanwa ndi umukatolike umukatolike umusilamu umukatolike ok birashoboka ko urukundo rwanyu rwagera no ku ntego zarwo ariko urateganya guhindura cyangwa ntabwo uteganya guhindura ukaba umusilamu natwe musore igisubizo ni waya cyangwa yego icyo nshaka niteguye guhindura idini ntekereza ko musore unabona uriya murango reba hariya ku muryango uriya muryango
wakoresheje winjira ubone ukoresha usoka cicika anava marche cicika ariyo ndasubiramo rimwe ule mulango uri wo ingilia mie kutoka ase papa aravuze ngaho winjiriye abari gusohokira cicika njye kundana sho mu pakino cyatumagira sho mu tarukana shamim ari njyewe ari nawe ninde byayindi ko arambye ariko nago bivuze ngo urambuze urenganzira bwanjye ntabwo uzanyubakira shamim hasan ariko se papa famubaze Sim, não, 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 Sou o que? Não, Niba umukunda rero. Niba umukunda ndavuze ngo soka. Ese papa kimeze ko ari umu. Cicera. Eh. Kumbavu wewe. Kusore. Mvuze rimwe sokira mu rugo. Niba ukunda uyu mukobwa sokira mu rugo. Ariko ibyo umugabo wanjye akubwiye ntabwo uri kubyumva. Kabiri. Soka vuba vuba se. Soka. Se mwajya mureka kumera gutyo. Reka ndagiye n'ubundi. Gira vuba vuba se. Papa kuki muri ababyeyi babi ngira ukundo rwanjye nago rushingiye ku idini kuko nawe iyo uza gusanga mama atari umusilamu reba uburyo mukundana n'imyaka mumaranye iyo usanga atari umusilamu kazi wari kumushaka cyangwa ari kubera ko twizera bimwe iyo asanga utari we ntahantu ngiye utaransubiza ikibazo ndakubajije wakumviye sibyo akubwira ndavuze ngo ku buryo mubangamira umuntu mukabangamira umwana hejuru y'amadini idini ni mu mutima ntahantu bihura n'urushako uragira njye gushaka niyo wanshakira nde ntawe nzemera mpaka nzashaka umutima wanjye wakunze umwana noneho bamuhaye ibiye biyobyabwenge kuko aho kugira njye gushaka umuntu ntakunze iyo uza kubudakunda mama natagukunda atagukunda ntago mamumeranye gutya yakaba yaragiye nawe shangirwa mu Rwanda rimwe irigarasunitse sundi rumwe nago ngomba kwiyakabanga cyamurira gwira musimbu zabiva mu kizera ngomba akumva ko nako nta soni amashami ndagusabye kandi z'umukobwa wawe kuko niba ngeze kuri wowe gusuzugwa akanzani abo bapfa nta n'ikindi kibakaza kunsuzugwa uri wanjye ntabwo bizashoboka nenda kongeye naye azi umwana mu bakaba uwa nyina yabamuza akabasa ngiye kumubwira n'ibyanga ngo nyine urambwira nawe uraza ufashe erega kuko uracyatsimbaraye biriya bintu tuvuganiye koko muri salo ntabwo ushobora kugira icyo uhindura ko mama mwakize kumenya ko umuntu akuze mutamufatira imyanzuro bana b'iki gihe ntabwo mwumva ariko ariko se tutumva urukundo rwahuriye hehe n'idini
uze ko buryo muhana avayo koko tugufitiye igishyika twamara ko tugufitiye igishyika warangiza ukabirengaho ariko mabiki igishyika iki hejuru kwitwara kuri imbere y'umuntu nazanye niyo mureka gasohoka mukajya kubimbira nyuma mwakabaye mumbwiye gutyo ma ndakuze bihagije pe nimutashyingira nzishyingira ntimuzigera munshyingira uwo ntigeze nkunda ngenge kubaho mbayeho nabi nirirwa ndira ejo umuntu nakunda nzamenye ko ndushye nzaburare nzaryama habi uko nzaba mbayeho kose ariko nzi ko ndi kumwe n'umuntu nkunda mutamfasha ngo munshyingire mandeka niryamire ibintu uri kwigira biragushye bizagukoraho ubwiza ukuri mama wambabari ukandeka narinje kukubwira neza ngo twiganirire neza ese wowe na papa noneho kugira ngo wabivanzemo ariko duhuje imyizerere kuki utabyumva iyo muza kwa mutayihuje byari kugenda gute byari kugenda nabi none kucyumva ngiye byagenda nabi kubera ko mudahuje icyo kintu ntabwo uri kugira niyo bikubaho wowe ishyira mu kimbo cyanjye igiyuza kuba arakunze papa atari umusilamu bakamukubuza wari kumureka cyangwa mwana wanjye mama mbabarira undeke niryami mvira mu cyu reka mukonkureka nzasike mvome kureba rwose hanyuma uzareba umva uzabage wifashe ndakuretse nganze mbwire siko ibyo gasuzuguro kawe sinakava Kuganiriza mukobwa wacu nyine. Ko yagumye kurya karungura. Ako rero. Ye nkurikije ukuntu nabonye reaksi z'abari y'abana. Banza hari aho twarengereye. Mashami. Ape. Birababaje. Ariko kandi akarishye ntabwo gahora mwitama. Yala. Shari mezu tamsera gusoye n'imbwa pe. Imbwa gusa ahubwo imbwa y'umusega no sorry nsabye imbabazi nta kundi ntabigenza nta kintu ari kurenza kuri iyi mbwa itaraka mwanya mwese tubigenze gutu karara umubwiye byacanze ukumva ntabwo wagira ngo biriya bintu nta virusi ntabwo tugeze bimbaho mwese ubundi kambwira ababyeyi ntibabyanga waretse tugashaka uburyo twibanira hano harabe igitekerezo ntangire ntakigeze eee ariko eee igitekerezo cyiza twabakoze eee kuko wibuke ko uburyo nubwo ushaka kubana ariko imana iba igomba kuba imbere y'ibintu byose sibyo i know ntekereza ko twe turi mu nzira y'ukuri ariko icyo kwishingira byo twaba twihuse cyane basi ukomeze ugire kwihangana wageze mu rugo ushobora n'ukuntu wari umeze kuriya nakomeye kubasha gutangira mu rugo nsinzira ubu tuvugana ndi hano hanze iwacu icyaparitse ubu nicaye mu modoka ndabyumva shami afite amarangamutima ye cyane tutagomba kubangamira nyine ni bya bindi byacu by'ababyeyi ahubwo buriya kugira ngo tutamuhungabanya ugasanga n'ejo hazaza hiwe harangiritse ugasanga arabitureze ndabona twamureka
Uri rukundo rero babugana wabacuranzi rukundo urushatse ruramusanga. Ntako yakubakondana ntago ibyo ngibyo babigendewe. Ndabona twamureka. Nkuri. Aho gutwegeza kumwerera imbuto no kuyerera uramuhungu. Yego. Ntawe ni umusore mwiza. Nta no wamenye. Uberewe ubereye uraya umukwe mwiza. Ariko aramutse abaye umwisilamu byaba byiza kurusha. Yaza umwisilamu bitewe n'uko natwe twabigizemo uruhare twamwiriye imbuto. Ikindi buriya hari ikindi mbonye ntekerejeho. Ubonye uburyo amurwaniriye. Aramukunda. Ubundi we mu rugo babifashe gute? Nagiye mu rugo. Bashyize imbere urukundo rukunda. Ntabwo iby'amadini bize byinjira mu cyane. Ntabwo bigeze barakaza ubona uko ngiye gushaka umusore mu kazi. Icyo barebye ni uko babuze niba nshobora kuba mukunda. Bakwiye gushyira urukundo rwanjye kuruta amadini. Kuko amadini n'ubundi azayibagira ku rukundo rw'abantu basanzwe bafite. Ariko mbonye uburyo amurwaniriye nanjye numva. Nuko nyine ibyo bintu byakibye byo kwihagararaho. Mumuhamagaraje. Azadukundira umwana erega nanjye namubonye nuko nagombaga kudashyira mu bikorwa ibyo wari uvuze. Urabizi ko ibintu byose mba ngomba kugushyigikira. Iwanyu ni ababyeyi beza. Nacyo reka nitabe mama ubwo ndakomeza mubwira uko bimeze. Abe! Ngwino hano zitwegere. Shamimu. Lape. Kiukweli uriya musore uramukunda? Yego. Reka tuganire friendly, sibyo? Tubwize ukuri. Uriya musore uramukunda? Isanzure mwana wacu. Yego ndamukunda. None se kuki utigeze umuganiriza ku myemerere yacu ngo urebe reaction ziwe? Nuko numva ko bitari ngombwa ko ibintu by'imyemerere nibaza ko atari byo byubaka. Kubaka urukundo. Ariko burya iyo urukundo ruvanze n'imyemerere mwese mwemera kimwe bigenda mu mujyo umwe. None se papa twese ntidusenga Imana. Ok. Bizaza. Mu by'ukuri turagukunda. Sibyo? Mubaye mungumye ntabwo mwambuza gukunda uwo nakunze. Tega amatwi. Buri mpamvu tuguhamagaye. Turagukunda. Tubafite muraba. Abana babiri bonyine. Ntacyo mwabuze ntacyo mwatura. Sibyo? Ntacyo twabimye. Ariko natwe nk'ababyeyi. Nukubona dukoze gutya nako dukora ibingibi ni rwa rukundo tubafitiye nyine twifuza ko n'igihagararo cyacu kigumaho ariko kubera ko tutagomba gukina n'amarangamutima yawe. Se Shakira ari he? Shakira! Shakira! Abema! Bangu kana. Shakira mwana wanjye. Urakunda? Uranyumva? Nguhamagaye kugira ngo ibyo mbwira mukuru wawe nawe wumvire. Ibi byose waba wabonye ni ishema ry'umuryango. Turahanira ishema ry'umuryango n'igihagararo cy'ukwemera kwacu. Sibyo? Ariko kubera ko ndabona harimo gutsimbarara. Kambivuge gutyo. Kandi nkaba nashaka gukina n'amarangamutima ya mukuru wawe. Ndagira ngo kumugaragaro musaba imbabazi zibyabaye kubera ko ntabwo nshaka gukina n'amarangamutima ye.
gusa ariko twese hamwe hano uri kubimbwira kugira ngo nyinure ko umuntu aryame nta kindi oya bana nabanje kuvuga naho naso nakubwiye ngo nyine sibyo ndi kubwira wibaze uza kuba rakunze urukundo mukundo iwanyu bakamukoza kubera idi ehe geza ogeza ntawe ariko mbuza rwemwe reka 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 ashwe ko nyine ubyumva niko nanjye bigomba kumera kuko aha mugeze mwagejejwe no kuba mukunda iyo muza kuba mudakunda nago mwakabaye mugezanga nyine niyo mpamvu twishyize mu mwanya wawe wivunika sibyo twishyize mu mwanya wawe umva icyifuzo papa warimo gushaka kugira ngo kubwire ntabwo nakizera ko se mama ntabwo mwakiri akabanga umushyitsi aje bwa mbere mumwakiriye kuri sinjye natekereza kuzana undi mushyitsi muri uru rugo ngewe nababwiye ngo impamvu mbahamagaye ni iki hano turi bane turi umuryango sibyo turi umuryango ndabisuramo nk'umugabo mu rugo impamvu mbahamagaye no kugira ngo dukosore ikosa ribaye niba ari nahari natinze umugambo rushamimo ngusabye imbabazi ngusabye imbabazi ariko kandi nawe wakawe wahagaze ku babyeyi bawe ntubasuzuguze reka dusoze dutya ngusabye imbabazi unasabire imbabazi uriya musore niba hari agenda ze nyamara uriya muhungu adukundira umwana Shakira ibi ni kubera imbogamizi ikindi furi ariko umubyeyi nyine aho ahora aba afitiye igikiga afite igikiga ko ako papa birababaje reba urukundo mwemwe kumwe yakoye na mama narangiza mukamwakira kuri ino bebe wagarutse mu rugo ko bagushakaga yego uyu yewe nta kibazo ngwiye ni ukuri mwambiye kujye ntabwo mva kuri kuvuga ngo nkubwire nguze sukiri hano hafi ni umwana mwiza dizi bizaba ari byiza niba umwana dukundira umwana se hari ibibazo karibu genda usanga mukuru hari kumwe karibu mwana wa kiyoroge ushyiriho nta kibazo humura kinga musore nta kibazo ni karibu shyitsa yombi byanze mukino oya byihorere ntacyo yego musore ari mu bitwa shalom reka nanjye mvuga ngo I'm sorry ku buryo nakwitwayeho ariko nawe ubaye ngewe wanyuma sibyo usanze ibyo ndi kubwira shamimu mubwira ko nshobora kuba nitwaye nabi kandi we namusabye imbabazi shami ntabwo uranyizera noneho ndi kugenda byizera gake oya izere cyane erega ndi papa wawe kandi ndabwira nta byize ukaba usa nka musore nushobora kudushimisha
mbonye uburyo reactinze nabonye uburyo reactinze imyitwarire yawe mfasha umukobwa wanjye mbona ko ushobora kumukunda ndeba kandi nsanga ntagomba kumubangamira kugira ngo ejo he hatazaba habi ugasanga arabindeze kubera ko namuhatirije gukunda uwo adakunda nasanze rero ari wo wakunda twasanze ari wo wakunda ese ntabwo mwakwishimye papa thank you nsanga rero mu by'ukuri tugomba kubashyigikira thank you cyane rwose kandi nanone kuko iyo ukunda umuntu nawe umubahira ibyo akunda right kugira ngo ibyo byose murabizi imyaka itanu mumaranye ikosa se ndishyiraho ndarishyira kuri Shamimi yakaba yarakubwiye uburyo twebwe tubayeho ntabwo abikubwiye urukundo nyine cyangwa ashobora kuba yarabikubwiye ubundi ukabikerenza ariko ibyo ntacyo kuko wa mugani umuntu ashobora kuba umunyedini cyane ntiyubake sibyo ariko kandi nanone ndashaka ko tukubera iyo mbuto nziza nubwo batanyumva musore dukubera imbuto nziza ku buryo nawe niba wumva ukunda Shamimu ugashaka no kubahisha ababyeyi ba Shamimu wakabaye ukora byibura iby'ababyeyi ba Shamimu nabo byibura bakunda ariko ibi nibyo ni ibyanyu kuko n'ubundi buri muntu azabazwa ibyo yaragijwe buri muntu agira amahitamo ye buri muntu azabazwa ibyo yaragijwe Shamimu niwe nkwemereye uyu azaba indagizo yawe nawe niwe nkwemereye Shamimu uzaba indagizo ye bivuga ngo muzagenda mwumvikane umwe yegukira undi cyangwa se umwe aguma aho asengera ibyo ni ibyanyu ku munsi w'imperuka buri muntu azabazwa ibye nzabazwa ibyanjye shiri ko dukundana twegeranye kurusha umwenda w'imbere uko wegera umuntu nawe azabazwa ibye nawe uzabazwa ibyawe nawe n'undi wese uzabazwa ibye umuntu azaba afite video ye imbere ye ibyo rero ni ibyanyu hagati yawe kubera impamvu rero cyane uko nguko kubera impamvu rwose urukundo rwanyu turabushyigikiye turuhaye mucyo rwose ariko namwe mutubere abana beza Sharomo nanjye mbihaye nk'uko nabikubwiye iyo ugeze ahantu ureba imico yawe ugakuramo igufasha ukayijyana itagufasha ukayireka sibyo kandi ndagira ngo mbabwire ko love can change everything kandi uwiteka bihe umugisha amen murabona neza abakunzi ba Ganza Film ndizera mumeze neza aho muherereye hose yaba mu Rwanda cyangwa hanze yawe ndizera mumeze neza murebye episode iciyeho mubonye ibibaye by'uriya muryango utashatse gushyigikira umwana wabo mu rugendo ashaka gutangira rwo gushingwa urugo bitewe n'imyumvire n'amahame y'idini ntabwo ari byiza kubangamira umwana kuri icyo kintu kuko umutima niwe wa mbere idini ni ku mutima urukundo n'ahantu ruhurira n'amadini kuko usanga wakunze nagusanga idini ababyeyi mwige guha rugari abana banyu yego ni byiza kudukebura ariko nanone ni byiza kutureka tukagira amahitamo twihitiramo bitewe n'abo dushaka kubana nabo n'ibyo twifuza kuko idini nta hantu rihurira abantu muza abana banyu gushinga ingo mubabuza kubera amadini ntabwo ari byiza pe ntabwo ari byiza mureke abana babeho bisanzuye bishimye kuko urukundo ntago rukomezwa no kuba duhuriye mu idini urukundo rukomezwa n'uko nkunda nanjye nkaba nkunda ibindi ni inyongera murakoze bye bye